reka tubasuhuze kandi dukomeze kubashimira uruhare mukomeje kugira mu gikorwa cya mariya ya cumi na gatatu kuri radiyo mariya rwanda kugira ngo dukomeze gufasha radiyo yacu muri iki gikorwa izabashe kwesa umuhigo yihaye ubwo rero bakomeje kukigiramo uruhare mwese turabibashimira cyane twari twe ko muri aya masaha tuza kubagezaho ikiganiro kigiye kugaruka ku itorwa ry'umwepisopi mushya wa diosese gatolika ya kabgayi muri sitidiyo rero tukaba tugize amahirwe yo kwakira Padiri Kageruka joseph Emmanuel akaba ari umunyamabanga wa Diyoseze ya kabgayi Padiri tubahaye ikaze muri sitidiyo za radiyo mariyo rwanda murakoze cyane murakoze cyane mwatangira musuhuza badukurikiye nsuhuza abakunzi ba radiyo mariyo rwanda batwumva haba mu rwanda haba mu mahanga kuko ikoranabuhanga ridufasha kumvikana aho uri hose murakoze cyane namwe rero tubahaye ikaze muri sitidiyo ry'umwihariko rero nk'uko nari mbigarutseho ni ikiganiro ahari ni ikigiye kwibanda ku itorwa ry'umwepisikopi mushya wa diosese gatolika ya kabgayi Musenyeri wa ritazari ntivuguruzwa nk'umwepisikopi mushya Padiri mbere y'uko dukomoza ku bijyanye n'itorwa rye mbere y'uko kandi wenda tumuvugaho ku buryo burambuye turagira ngo mubanze musobanurire abadukurikiye ubundi umwepisikopi ni mu ntoki umwe ni umushumba uragizwa ubushyo bwa diyoseze diyoseze ikaba igabanywamo amaparuwasi ibyo turabimenyereye ariko nyine akagira inshingano za gishumba nk'uko twabizirikanye cy'umwere cy'umushumba mwiza umurimo we ukabwa nyabutatu kwigisha gutagatifuza no kuyobora imbaga umurimo w'ingenzi rero ukaba ari uwiyogeza gutuma kwamamaza Yezu kirisitu inshingano ye rero ikaba ikomeye cyane ariko akabikora yunze ubumwe na Kiliziya kuko muri teorojiya ya Gatolika bisikopi bose bunze ubumwe umwe bisikopi ntabwo ari umushumba ku giti cye ntabwo ni umushumba hamwe n'abandi be bunze ubumwe na papa ari we ubahitamo dumva muri make umuntu yavuga ibindi byinshi ariko iby'ingenzi nibyo ngibyo ni ntacyo kibazo wenda ntaringiye kubabaza muti papa niwe umuhitamo ariko mbere wenda yo kumuhitamo mu magambo make hakurwa uruherugendo urugendo ni rurerure uburyo bwo kurubanurwa muri kizihagatulika ni uko ndafite igitabo cy'amategeko hano hafi ariko buhera ku rwego rwo hasi rwego rwa diyoseze buri umwe pisikopi agatanga abakandida batatu bashimwa noneho bagashyirwa hamwe n'abaturuka mu zindi diyosezi. ariko igiherwaho mbere na mbere tuvuge duhereye ku myaka agomba kuba arengeje imyaka mirongo itatu n'itanu ikindi numva niba ukakivugwa ibirumvikana ni imyitwarire myiza ni n'inturukuba intangarugero kuba ahumeka nk'uko papa franco bivuga umwuka w'intama ze kuba ari umuntu ubana neza umuntu mwiza ariko anafite n'ubushishozi mu byerekeye imyigishirize iyobokamana amana rya kiliziya ndetse akaba n'impuguke byibura ku rwego rw'impamyabushobozi ya lisansi ataba yifite ariko byibura akaba ahugukiwe ibyo bintu byerekeye teologiya bibiliya ntabwo amategeko ya kiliziya turuwa kanonike ibyo byose muri iyo ntera byaba byiza akagira impamyabushobozi y'ikirenga ariko ikindi cyane cyane akaba ari umuntu ushimwa mu myitwarire ye ku buryo bwa gishumba ari umusasiruduti mwiza ntabwo mvuze byose ariko iby'ingenzi ni ngibyo bisuzumwa hari ukuntu tubona hatorwa umwepisikopi ariko tukabona n'ubundi avuka muri iyo diyoseze ariko kandi tukabona n'ubundi hashobora gutorwa umwepisikopi ariko ugasanga ntabwo avuka muri iyo diyoseze bishatse kuvuga ngo buri diyoseze ihitamo abo batatu rero niwe upapa akaba ari we uzagena umwe ugomba kuyobora ubivuze neza ariko ubwo hari icyo nasimbutse ni ubufatanye buba mu rwego rw'inama y'abayepisikopi abayepisikopi bose bagira uburyo bahura bakabiganiraho bakabishyikiriza intumwa ya papa noneho nawe akabishyikiriza papa binyuze cyane cyane muri izi diyoseze zacu mu rwego rw'ubuyobozi rwa kiliziya rushinzwe iyogeza ubutumwa kw'iki gihe rwitwa de kasiteri puri mu mwaka ushize rwitwaga ivangirizasiyo de peple hari inyito zagiye zihinduka n'inshingano zagiye zishyirwa hamwe ubwo wenda babisobanukiwe basoma inyandiko yabitangaje vuba ahangaha yerekana izo nzego z'ubuyobozi bwa kiliziya ku buryo bushyashya urwo rwego rero rurobanura bipisikopi muri za kiliziya zacu ni urwego rwa dikasiteri porivangirizasiyo ubundi bazitaga kongeregation sacre kongeregation ubu zitwa dikasiteri gusa yego murakoze cyane ipade ni niryo ari diosese runaka ishobora gusaba ko yahabwa umwepisopi ubajije ikibazo cyiza n'igihe mukeneye cyose igihe mukeneye niryo ari nk'ubu ku rugero rwa kabgayi nyiricyubahiro musenyeri simarad mu nkende yaragejeje ku myaka ubundi iteganywa n'amategeko y'uko iyo bageze ku myaka mirongo irindwi n'itanu basaba papa y'uko yabasimbura iryo ni itegeko ririho ryashyizweho noneho nawe agafata igihe agashishoza bigaca muri za nzego akarobanura igihe cyagera noneho wahiswemo bakamutangaza ese nyuma wenda yo gutorwa papa amuhisemo hakorwa uruhe rugendo mbere y'uko yimikwa mikoranyiriziga niba ariyo ikoreshwa cyangwa se mbere y'uko ahabwa inkoni Reka y'ubushumbarekankoreshe imvugo ibangutse y'amategeko kuko niyo anyorohera nibyo mpugukeiwemo icyabaye nko kuri musenyeri wa ritazari nicyo bita nominasiyo yaratowe ararwanurwa noneho biratangazwa. ariko urugendo agomba gukora ni urwo kurahira mu ntera y’ukwemera kwemera akarahirira ubudahemuka kuri kiliziya no kuri papa bikorwa ngira ngo imbere intwa ya papa hanyuma akakirwa muri diyoseze n'inama ngishwanama ya diyozeze bita consey de konsulutere ibyo bishobora gukorwa mu byiciro bitandukanye mbere y'uko yimikwa ku buryo bw'isakaramintu aha agahabwa inkoni y'ubushumba ariko bishobora no gukorwa ku munsi umwe nk'uko mwabibonye muri diocese ya kibungo byakozwe ariko ubundi puriziti posesiyo ishobora gukorwa mbere imbere y'inama yangishwa inama y'abapisikopi noneho birumvikana akanakirwa n'abaseseduti n'abakirisitu ariko hagati aho ngaho akamenyero dufite ni uko uwasimbuye agenda amwereka abakirisitu akanamumurikira ubutumwa uko buteye uko diyo ihagaze noneho ubwe agatangira kwirebera agashishoza kugira ngo intego azagenderaho ibe ifatika murakoze cyane ni uruheruhare rw'intumwa ya papa mu gihugu runaka mu itorwa ry'umwepisikope intumwa ya papa mu rwego rwa diporomasi ahagarariye leta ya Vatikani ariko akagira n'ubutumwa bwa gishumba kuko aza gufasha za diyosezi zacu za kiliziya zacu imiryango y'ibihayimana mu bibazo binyuranye baba bakeneye gukemura baciye kuri urwo rwego kugira ngo bafatanye n'izindi kiliziya cyangwa se bagire ibyifuzo bageza kuri papa niyo mpamvu bamwita intumwa ya papa mu rwanda reka noneho tugaruke ku itorwa ry'umwepisikope mushya ku buryo bw'umwihariko umusengeri baritazari ntivuguruzwa Mutubwire se mwamwakiriye gute torwa mwabyakiriye gute nk'abapadiri ba kirisitu babyakiriye gute kuri ubu bihagaze gute ibyishimo muri diyo sezo mva n'ejo bundi ku itariki ya kabiri mbere kiba ni ikintu cyo gutungurwa hari itangazo ryayiciye ku rubuga rw'abasasirudoti y'uko bagomba kwitegura isaha nigera inzogera zikavuga abazi amarenga rero y'ibyo bintu nko muri kabgayi cyane baba bazi ibyo aribyo baba bazi icyo bategereje kuko muri paruwasi zose cyane cyane ku cyicaro cya diyoseze byari ibyishimo abari bari hafi bahise batugeraho nyir'ubwite rero nawe yari aho ngaho kuko tubana muri ruriya rugo rwa eveshe ni umuyobozi gatorika kaminuza gatolika avuka muri paruwasi ya kabgayi abapadiri baramuzi yeah. abaseminari baramuzi kuko yabaye umurezi muri seminari ya nyakibanda birumvikana abanyeshuri ba kaminuza gatolika bari bishimye cyane cyane ko hari hashize iminsi habaye ibirori byo gutanga impamyabumenyi urumva rero byari ibyishimo murakoze cyane by'umwihariko kudutangariza bijyanye n'ibyishimo nyine byaranze baba abapadirabihayimana yewe n'abakirisitu ndetse n'ahandi hose bamwoze ariko turagira ngo mutubwire noneho nkawe nk'umuntu mwabanye nk'umuntu usanzwe umuzi turagira ngo utubwire uwo ari we uduhe ubuhamya kuri uyu mwepisikopi mushya baritazari ntivugorozwa uyu mwepisikopi turaziranye neza kandi turi inshuti muzi akiri mu isiminari ya filozofi filozoficum igitangira kuko icyo gihe nanjye nari umurezi muri seminari ntoya tugahurira ku kibuga cya seminari ntoya dutera umupira ni ibintu byari bisanzwe ndi umurezi nari nshinzwe siporo ariko nanjye nkiri umusore ngitera umupira ngifite imbaraga n'ubu ndazifite ariko si nk'icyo gihe ariko icyo mwibukiraho yakinaga mu moso. ntabona ari nk'umunyekongo noneho amahirwe aza kumpuza nawe ndi umunyamabanga wa diyoseze muri mirongo cyenda na rimwe ngira ngo mirongo cyenda mirongo cyenda na rimwe icyo gihe umwepisikopi w'icyo gihe musenyere ita diyosingi yumva yari yarahisemo guhitamo indi foromire yo gutegura abasesedoti baciye muri za kaminuza Gatolika. noneho bakiga n'umuco wa kinyafurika baratazari rero amuhitamo mu bagomba kwiga muri kaminuza ya kinshasa hamwe na padiri viseni kagabo bari abaseminarare icyo gihe icyo gihe navuga ko bintu ari ibyishimo kuko sinari muzi neza mu izina ariko isura nari inyizi noneho bampa umwanya wo kubahitamo nkoresha ubufindo mpita mwabo babiri urumva rero ko nta kuntu bitanshimisha ariko ndamuzi kuko nzi n'ababyeyi be yosef kabarate na mariya tereza kabarura nzi ko yavutse muri mirongo itandatu na karindwi ari naho yabatijwe ku itariki ya makumyabiri ukuboza akaba yarakomejwe ku itariki ya cumi n'irindwi i kanama igihumbi magana cyenda mirongo inani amashuri abanza yayize hari i kabgayi ni ukuvuga i yarahazi neza akaba yarahawe ubusasiruduti ku itariki ya cumi na zirindwi mutarama igihumbi magana cyenda na miongoyendaaarindwi agarutse arangije icyiciro cya kabiri cya teolojiya ize teoloji moral icyinshasa mm. icyo gihe rero eh, ubutumwa bwa mbere umwepisikopi yamuhaye nubw'uburezi kuko yahise ashingwa amasomo muri seminari ntoya ya, ya kabwaye ioaaidi mu mm. bihumbi bibiri aramwiyegereza amugira umunyamabanga wa evch muri bibiri na gatatu rero niho yamwohereje kujya kwihugura gukomeza amasomo ye gusukura amasomo ye ku rwego rwa gahera heza nk'uko padiri nyuma yirajya bivuga rwa dogitora muri teoloji morale agaruka muri bibiri na cumi ansanga mu isiminari nyakibanda nshinzwe amasomo turafatanya mu burezi arigisha noneho ngewe mvuye mu nyakibanda ngarutse muri diyo ya kabgayi aransimbura nka periferi desitiri dushinzwe amasomo muri bibiri na cumi na karindwi na none ya nsanzikabwayi umwepisikopi amushinze kuyobora kaminuza gatolika ya kabgayi murabona rero ko amaze imyaka itandatu na none ari umurezi niho aturutse aba umwepisikopi wa kabgayi ariko akaba ari n'umuntu wizerwa cyane kuko buriya yari umunyamabanga wa komisiyo y'abapisikopi ishinzwe amahame n'imyigishirize ya kiriziya ni ukuvuga ko iyo komisiyo rero isa nkaho yihombye ariko abandi baraboneka ubwo umwe pisine ishinzwe azabona undi munyamabanga murakoze cyane ni wenda bindi by'ingenzi mwadutangariza mwamumuziho imico ye cyane cyane imico ye padiri batazari ni umuntu udashobora gutinya abize muri kaminuza Gatolika bazi ko ahagera asuhuza buri wese akamenya itwo baba barimo bagashaka wenda kutumuhisha ariko nyuma bagasanga nta mpamvu yo kumuhisha kuko babona ari umubyeyi ubegereye ariko rero akaba umupadiri w'impuguke pe abangukirwa indimi cyane kuko buriya umuvugishije nk'iri ingara yego yamazeyo imyaka myinshi imyaka itanu ni myinshi ariko gupfa kwinjira muri ziriya ndimi z'amahanga bisaba umuntu ufite amatsiko ni ukuvuga ko yari umunyeshuri mwiza n'ubundi ubwenge yagaragazaga muri pirimeri bamuvugaho bwakomeje muri seminari ntoya seminari nkuru akaba ari umuntu ubangukirwa gufata vuba akaba umunyeshuri mwiza kandi agatsinda neza ikindi ntabwo ari umunyeshuri watsinze ibizamini gusa ahubwo ni nk'umuntu uwo muntu yavuga ko ari umwetelekitiberi arandika kenshi akigisha agasobanura ariko akaba n'umupadiri kuko tumwiyambaza kenshi mu kwigisha imyiherero ari abihayimana ari abapadiri ikindi mu migenzo twese tumushimaho umuntu atashidikanyaho ni umuntu federateri nk'untu w'umuhuza umuntu uhuza abantu kandi agatuza akanga ikintu cy'inabi akanga inzangano akanga icyaha aho kiva hose ndetse yacyumva bikamubabaza cyane ukabona yashingutse azira ikitwi kibi cyose ntabwo akunda ahantu bahora bahanganye ibyo rero ni byiza k'umwepisikopi kuko umwepisikopi ni umushumba mwiza nyine n'iyo bibazo bivutse babikemura ku buryo bwa gishumba n'umutima mwiza kandi bigatumana wa munyabyaha wa munyamakosa nawe yumva yuko atatereranywa ikindi rero tumushimira ni uko aduhuza cyane n'inshuti za diosesi byagaragariye cyane cyane mu murimo yakoze ayobora kaminuza gatulika ariko muri izo ngendo ze akanagira n'umutima wo kuvuganira diosesi kuvuganira padi kuvuganira bihayimana kandi izo kontakiti ze zikagira umusaruro ntabwo biba byoroshye cyane burya iyo umuntu afashe indagengwagi ahangaha ngo arazana amayero cyangwa amadorari ntabwo ari buri gihe ariko we hari ukuntu byagiye bimukundira kandi akatuzanira inshuti nk'ubu ngubu kaminuza agaturika iyo kabgayi ifite inshuti nyinshi pe ifite inshuti nyinshi muri esipanye ku buryo ejo bundi kuri garaduwisheni itangwa ry'impamyabumenyi bohereje ubutumwa bw'ifatanya na kaminuza yacu ikindi rero nk'umusasiridoti cyane cyane abepisikopi bamuyoboye bamubonyeho arumvira arumvira agacisha make kandi akaba umukozi cyane ntashobora kunebwa uwavuga ibya baritazari ibanza yaba akabije wenda bakagira ngo hari icyo yampaye cyangwa icyo mucaho ariko byo ni ibintu bifatika buri wese abona murakoze cyane musenyeri baritazari ntivuguruzwa abaye umwepisopi wa kangahe ugiye kuyobora Diyoseze gatolika ya kabgayi ese ubundi abandi bamubanjirije ku buyobozi bw'iyi diyoceze n'ibande kuva mu gihumbi magana cyenda na cumi na kabiri kuri Musenyeri hirite urebye twavuga ko ari we washinze kiriziya mu rwanda niwe mu ipisikopi wa mbere yohani yoseph hirite niwe twese twibonamo nk'umurage wimbitse wa kabgayi ubu rero umwe pisikopi wa munani ari we baritazar niwe akurikiye akaba abanzirizwa n'abepisopi bane b'abamisioneri akaba uwa kane wo mu ipisopi kavukire ndabaze mu mutwe kuko igikavuga ngo ndabizi neza uwabanje ni musenyeri jean joseph hirite asimburwa na leon Class, Class asimburwa na De De dipurimosi yasimburwa na Andrea perode ari nawe wabaye umwe wa nyuma w'umumisionari wakomokaga mu busuisi abandi batatu bambere bose bakomokaga mu bufaransa babiri ba mbere mu gice cy'ubufaransa cyagendaga cyomekwa ku budayi wundi kigasubira ku bufaransa naho deprimos akaba akomoka ahitwa dijon e, umwepiscopi wa mbere rero w'umunyarwanda kavukire ni tadeo sengi yumva mu Munga mwaka inani numunani ariko akaba yaratoba icyo gihe ari, ari nk'umwepiskopi wungirije eveke kwa jiteri ni ukuvuga nk'episikopi ishyirwaho ariko ategurwa kuzasimbura uwo yungirishe akenshi ba eveke kwa jiteri bakunda kubagira n'ibisonga baba bafite umurimo w'igisonga ariko afite ububasha bwa kiyepisikopi ku buryo bw'isakaramenti uwasimbuye rero umusenyeri tadiwinsingi yumva ni anastase mutabazi muzi utuye hano hirya ukomoka muri dosize ya kibungo nyuma muri bibiri na gatandatu wasimburwa n'umwepisikopi uriho nyir'icyubahiro umusenyeri somaragidomunyitege waje aturutse mu burezi nawe muri seminari nkuru ya nyakibanda kimwe na anasitaze Mutabazi akenshi bagiye baturuka muri seminari nkuru ya nyakibanda kimwe na musenyeri andiliya perode murakoze cyane umusenyeri baritazari ntivuguruzwa nyir ubutungane papa francisco hamutoreye kuba mu episikope wa diyoceze gatolika ya kabwayi mu gihe agiye gukorera mu ngata nyiricyubera umusenyeri simaragde mbonyinege wari umaze imyaka cumi n'irindwi ayoboye iyo diyosezi turagira ngo rero mutubwire se nk'umunyamabanga umusenyeri simaragde mbonyinege mwamubona inyuguti mu butumwa nibiki bigaragara mu by'ukuri diyosezi yaba yaragezeho muri iyi myaka cumi n'irindwi ishize ayiyoboye umuntu yavuga ko ari byinshi cyane ni umwe wa karindwi abazi bibiriya basigura yuko umubare wa karindwi ari umubare ujyanisha ibitunganya uwa munani ni n'inguni zifunze neza umuntu yagenda afindura ibintu ariko uhereye ku bintu bifatika kuko na rimwe ari afata inkoni y'ubushumba nyuma naje kujya mu burezi mu ya y'inyakibanda umara imyaka ine ariko imigambi ya mbere yari afite ndayizi iy'ikubitiro yari kwita ku basasidoti kwita ku butungane bw'abasasidoti kuko ntushobora gukora ubutumwa ngo utange icyo udafite umusasidoti agomba kuba intungane icyo kintu yagikomeyeho na n'ubungubu nkeka yuko nagikomeyeho ariko ruba ari urugamba rutoroshye ibyo biba bisaba kubategura kubafasha kubaba hafi kuganira nabo kumva ibibazo byabo birumvikana ya episkopi akanacyaha <laughs> birumvikana akanacyaha akagarura sabasaseridoti gusa ahubwo n'intama zose ziba zayobye icyo gihe rero aza muri diyosezi murumva ni ibibiri na gatandatu hari hashize imyaka itandatu habaye sinode yibanze cyane cyane ku kibazo cy'ubumwe bw'abanyarwanda ariko ubwo n'abakristu bibareba hari imigambi yagiye avugurura iza gukubirwa mu migambi nk'itandatu hano ntabwo nta irondora yose ariko y'ingenzi hari icyo cyo kwita ku basasidoti kuzahura ubukungu bwa diosese kugira ngo ibashe kwihaza ibone gukora ubutumwa neza kandi ibe na misiyoneri inshingano yo kuba misiyoneri rwose tugomba kuba twarayubahirije kuko dufite abapadiri benshi muri za diyoseze zo hanze muri sipani mu birigi mu birigihugu tuhanakoze n'amasezerano aho umusenyeri yabaye iteka twoherezayo umusasiruduti gufasha kiriziya y'umubirigi kuko natwe hari ibyo yaduhaye byinshi ibyo byakozwe no muri diyoseze za ispanyi kuko abapadiri benshi bo muri ispanyi bakoze ubutumwa muri kabgayi mu kubitura rero natwe tukabaha abasasiduti babafasha muri ubwo butumwa ariko bakaboneraho no kwihugura kuko kimwe mu byo Musenyeri umusanyirizo maragde yari akomeyeho ni uko abapadiri bahugurwa kandi mu ngeri zitandukanye bakitabira ubutumwa babuze neza bafite n'ubuhanga ariko banafite n'ubushishozi n'imyitwarire ikwiriye umusasidoti ikindi rero mwabonye ko yagiye ashinga amaparuwasi ntabwo wavuga ko ari menshi cyane ariko yagiye ashingwa ku buryo buteguwe iyo nibuka ya mbere ni iya nyabino ni hariya hejuru za hafi ya horezo hagenda haza kizibere yo yari yashinzwe muri bibiri na kane haza za kabacuzi za kizibere nyabinyenga niyo yashinzwe bibiri na kane kizibere ruyenzi hano hirya gitare muri kabgayi hakaba hari n'imigambi yo gushinga izindi hariya mu ndiza nka gasovu na hano hirya muri kamonyi ahitwa kabugondo hirya ya mugina ibyo byose ari ukugira ngo ubutumwa bwegera abakirisitu babashe nabo ubwabo gukora ubutumwa neza ikindi rero numva yarakomeyeho n'uburezi ariyo mpamvu yashyize abapadiri benshi mu mashuri kugira ngo bakurikire uburere bw'abana ku rwego rwa sogonderi atari kaminuza gusa sogonderi ayo mashuri murayazi rwose ni intangarugero hari n'amashuri dufatanya na leta tuvuge nka koreje y'intarabana ariko amenshi nayo diyo seze yagiye ishinga tuvuge nka koreje ya mugina koreje ya nyarusange koreje ya kamonyi koreje senti marireni amazina agenda ahinduka bitewe na porogaramu ya minisiteri urebye muri ibyo umusengeri somaragde yabishyizemo imbaraga hari n'imiryango y'abihayimana yagiye iza muri diyoseze igashingwa izo paruwasi igashinga ibigo ndetse biranakomeza no muri iyi minsi nko mu byumweru byashize hari abapadiri b'umutima mutagatifu wa Yezu na mariya baje hariya hirya mu by'imana ibyo byose rero bigafasha iyo ugize ubutumwa abakristo bakabona abapadiri hafi bakabona bihaye imana ibikorwa byo biba byumvikana iyo bahageze ibikorwa biriyongera cyane cyane ibifasha urubyiruko ibifasha abakristo bari mu bukene ariko n'abandi bakeneye guhugurwa ku rwego rwo hejuru murakoze cyane ndabashimiye dusatira umusozo ndagira ngo mugire n'ubundi butumwa mwageza ku mbaga y'abakirisitu b'abanyarwanda ariko by'umwihariko birumvikana ba diyoseze ya kabgayi bakiriye umwepisikopi mushya yewe niba hari n'ikindi mufite cyo kutubwira kuri musenyeri mushya cyangwa se umusenyeri ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru iyo ni umwanya icya mbere ni ugushimira umubyeyi wacu umusenyeri sima raden ubutumwa ashuje muri iryo sezi yari ayize neza yayibayemo ayibayemo umusasiruduti abamwo umurezi ayivukamo nawe ni amahirwe yo kugira abashumba bazi diyosezi bayivukamo andi mahirwe ni umuntu baba bazi abakarisitu bazi burya umushumba amenya intama ze burya hari n'ukuntu mu nshingano aba afite aba agomba kumenya buri wese urabona rero ba Kabgayi barenga ibihumbi magana arindwi niba nibuka imibare turi gutegura ubu ngubu ni hafi mirongo itandatu na gatatu na gatanu ku ijana yari afite rero intego yo kugera kuri mirongo irindwi ku ijana ariko ntabwo ari ibintu byoroshye kuko ibyo bisaba kwigisha kwigisha hari abatera umugungukiriziya bakagenda abandi bakagaruka ni urujya n'uruza akenshi muri iyo mibare ndabizi nyikoramo ntago tujya dusobanukirwa neza uko ibintu bigenda ariko ikigaragara muri kabgayi abantu ni benshi abakirisitu gatolika ni benshi noneho urubyiruko noneho bikarushaho mu mashuri ni benshi cyane mu mashuri ya sogonder mu mashuri ya pirimer amashuri y'inshuke ni nacyo kintu gishya cyane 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 mu hariya mu nkengero za kabgayi kandi hari ishyaka rikomeye ry'abatoya mu gushakashaka yezu mu kugira ubukristo bigaragarira muri zamuvoma z'urubyiruko muri forumu z'urubyiruko ariko cyane cyane mubaririmbyi niho bigaragara mwumvise igitaramo abana b'abapuweli badukoreye e, ku cyumweru gishize kiri ku rwego byikigari ukibaza ukuntu abo bana bafata mu mutwe biriabirimbyi by'ibidage n'ibitaliyani n'ibiki noneho ukabona yuko ari ngombwa muri ubu burezi buvugururwa ko abana bongera gufata mu mutwe n'ibireba iyoboka hari ukuntu haje ubunebwe bwo kudafata mu mutwe ngo ni ibintu bigoye ariko gufata mu mutwe ni byiza ku bwonko bituma bukora neza iyo nshingano rero nkeka yuko umwepisikopi mushya azakomeza kuyitaho kwita ku rubyiruko kwita ku burere bwabo ubu ngubu hari ikibazo gikomeye cy'abana bata ishuri abazerera hirya no hino imiryango nta banga rihari iri mu butatane henshi hari induru igihe rero kirageze kugira ngo habe iyogezabutumwa ryimbitse risigura neza ibyo bibazo rikabicoca ku buryo bwimbitse ndetse abakirisitu bose nk'uko iyi sinode turimo ivuga bose bakumva ko ubwo butumwa ari ubwabo guhera ku mwana kugera ku mubyeyi uri mu rugo kugeza ku isheshe akanguhe mu ngeri zose buri wese akinjira mu butumwa bwa kiliziya kandi ni ubutumwa bushimishije ibyo ngibyo navuga murakoze cyane ku bijyanye n'ubumwihisikopi mu cyaro ubundi butumwa ubundi butumwa nyine ni ukumusabira ni ukuba hamwe nawe kandi tubahaye ikaze i kabgayi ntabwo nkora iyamamaza rya viziti kabgayi ariko ni nkabyo byanditse mu kinyamateka ikabgayi ni heza pe noneho habaye heza kurushaho abashaka kujya batemberera ikabgayi bajye baza niyo utazanwa niyo ariko hari ahantu ujya mu busitani harya hepfo hari n'ubwogero bwa pisine ukaruhuka ukitahira ntugace ikabgayi ngo uhite ugenda nabonye ahantu hitwa i muhanga ntabwo ari muhanga isanzwe ni muhanga ya kabgayi ese tuvuge ubutaka butagatifura nabyo byaba ari bye kuko ni yezu na mariya bayoboye hariya hantu kandi nabo bayoboye iyo mitima ni nabo badufasha mu iyogezo butuma cyane cyane ko diyo seze iya kabgayi yaragijwe umutima wa bikira mariya ubwo rero butumire buzaza mu itangwa ry'ubwisukupi rw'umushumba mushya wa diyosezi ya kabgayi murakoze cyane murakoze badire rero turabashimiye cyane ndabona iminota itadukundiye ko dukomeza ariko turabashimiye cyane kandi no mu minsi iri imbere ngira ngo nimugira icyo mushaka gutangaza marembo arakinguye muzaze mu gitangazi murakoze nange ndashimira radiyo mariya Nsanzwe ndi umukorerabushake wayo n'ubwo ntiruka byatewe n'imirimo myinshi hariya mu rukiko rwa kiliziya kandi umucamanza ntibinkundira kugira ibiganiro byimbitse nk'uko nabikoze mu myaka icumi ikurikiranya ariko wenda ikindi gihe imirimo niyicururuka nshobora kuzagaruka kuri iyi mikoro ariko radiyo mariya rwanda turi pata murakoze cyane turabashimiye rero ko ikiganiro umuhaye radiyo mariya rwanda kandi turabifuriza urugendo ruhire murakoze cyane kandi namwe mwe munsi mwiza ubu rero ni padere kagera ukarazef emanuwe niwe wari uri muri sitidiyo za radiyo mariya rwanda akaba nyine yatangaga ikiganiro ubijyanye n'itorwa ry'umuepisikopi ya kabgayi musenyeri barita zari ntivuguruzwa bw'ibindi nanone tuzagenda tubamenyesha mu minsi iri imbere mu gihe bakeneye gutanga ibiganiro kuri radiyo mariya rwanda mwakoze cyane kudukurikira mariya toni irakomeje kuri radiyo mariya rwanda kuri radiyo mariya rwanda